Yes, welcome back right now. This is FLEURY TV. Tukaba twagarutse ku makuru tuba tugenda tugaruka bagenda vuga mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Reka mwifuriza komeza kugira ibihe byiza dore ko turi mu minsi mikuru tugenda turangiza umwaka. Mwifuriza komeza kugubwa neza ndetse no kuba twakwinjira mu mwaka mushya 2024 neza. Iyi ni FLEURY TV kuri mwe mwese mudukurikirana, yaba mwe muherereye hanze y'igihugu cy'u Rwanda, abari mu majyaruguru y'igihugu, amajyepfo, burasirazuba n'uburengerazuba, tutibagiwe kandi n'abatwumva baherereye mu mujyi wa Kigali. Ni FLEURY TV. Niba utarakora subscribe nyamuneka yikore kugira ngo tujye tubasha kuba twasangira ibi byiza byose tugenda tubategurira, tubashe kuba twabisangirira hamwe. Rero turacyari mu minsi mikuru rwose, urabona yuko abantu bakomeje kwinjoyinga iyi minsi turimo iri kugenda irangiza umwaka. Uyu munsi rero nkuko dukomeje kuba twabana ku makuru cyangwa se kuri bimwe tugenda tubagizaho babigenda bitrendinga hirya no hino, reka tugaruke ku munsi wa Boxing Day. No munsi wo gutanga impano hagati y'abantu bakundana. Urabona yuko rwose ari ibintu byiza cyane ku mafoto meza turi kugenda tubasharinga. Rero munyemerere duhere kuri uyu muryango, n'umuryango wa Kimenyi Yves uzwi cyane nk'umukinnyi wa football. Uyu akaba ari umukinnyi w'umuzamu ufatira ekipi ya AS do Kigali. Rero urabona rwose ku munsi wa Boxing Day, urabona yuko rwose umuryango wari wishimye, ubona ko bateguye neza cyane. Urabona ko rwose amafoto ni meza cyane rwose, urabona ibintu hano bari babashije kuba babishyira mu buryo. Uyu ni Kimenyi Yves ndetse n'umutambukanyi we Muryango, akaba ari kumwe n'umwana wabo. Rwose urabona ko ari ibintu byiza cyane. Urabona ko ari ibintu bimeze neza cyane ahari ku munsi wa Boxing Day. Rero uyu ni umunsi ukurikira 25 z'ukwezi kwa 12, akaba ari umunsi rero uba warahariwe gutangamo impano zigiye zitandukanye. Iyi ni ifoto rero nziza rwose twakunze, twifuje kuba twabasangiza bamwe mu basitari bagiye binjoyinga uno munsi. Tugarutse no kuri uyu nguyu muramuzi, akaba akunze kuba yagaragara mu ndirimbo zo kuramya ndetse no guhimbaza Imana. Rero uyu nta wundi bakaba bamwita MISIGARO. Rwose urabona yuko ameze neza n'umuryango we rwose. MISIGARO udakunze kuba hano mu Rwanda. Rero urabona ko uyu munsi nawe bari bawuteguye, umunsi wa Boxing Day. Urabona ko rwose tariki 26, urabona ko ibintu byari bimeze neza, amafoto meza rwose, ubona ko akeye cyane. Rero tugarutse no ku bandi basitari, amafoto rwose ni amafoto meza, ubona ko agaragara amafoto akeye cyane. Ubu bamwita KEZA, ari kumwe n'umuhungu wabo afitanye na Detria. Rero urabona yuko rwose kuri Boxing Day, urabona ko ibintu byari byiza cyane. Urabona ko rwose amafoto arakeye cyane n'umusore wabo. Urabona ko bari babashije kuba bakenjoyinga uyu munsi mwiza wabo, tariki 26 rwose. Urabona ko impano zari ziri gutangwa kwa KEZA. Urabona ko ibintu byari byiza. Abafite rero amafoto meza rwose, ubona ko nanjye nayakunze kandi nari nifuje kuba nabasangiza izi mpano zagiye zitangwa kuri Boxing Day. Urabona ko rwose rwose bari bateguye umuryango wa KEZA rwose n'umuhungu we, bari babinjoyinze uyu munsi wo gutanga impano. Rero ni Boxing Day, twikomereza tureba bamwe mu basitari bagiye benjoyinga uyu munsi. Unyemerere tugaruke ku witwa Nana utakiba nawe hano mu Rwanda. Uyu Nana rero yamenyekanye cyane mu bakinnyi ba sinema baha mu Rwanda. urabona ko rwose ameze neza n'umuryango we hariya mu Bubiligi aherereye. Boxing Day nabo babashije kuba bakenjoyinga uyu munsi. Urabona ko amafoto ni meza cyane. Wow, urabona
uyu munsi tariki 26 umunsi ukurikira Noheli aba ari umunsi rwose wahariwe gutanga impano hagati y'abakundana. Urabona ibintu ni byiza hariya mu Bubiligi Nana n'umuryango we rwose urabona ko uyu munsi bari bawuteguye. Twikomereje abasitari ni benshi cyane bagiye benjoyinga uyu munsi. Munyemere tugaruke ko bita Christella, akaba uyu nguyu yaragaragaye cyane nk'umunyamakuru. Uyu ni umunyamakurukazi wakunze kuba yagaragara cyane mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, ariko ahanini aho yamenyekanye cyane Christella nuko yabaye umunyamakuru wa RBA. Rero urabona ko nabo uyu munsi bari bawenjoyinze rwose we n'umuryango we, akaba ari Christella n'umuryango we, yaba umugabo we ndetse na bene umugabo we, uyu munyamakurukazi w'ikigo gikuru cy'itangazamakuru hano mu Rwanda aricyo RBA. Urabona ko uyu munsi wa Boxing Day, urabona ko rwose uyu munsi nabo bari bawiteguye tariki 26 z'uku kwezi kwa 12. Rero twikomereje ku bandi basitari nabo bari kugenda bahitinga muri iyi minsi. Reka tugaruke kuwo bita ZABA ndetse na LYNDA. Nabo urabona ko rwose uyu munsi wa Boxing Day urabona ko nabo bari benjoyinze umunsi wabo, bifuje no kuba banasharinga abashuti babo rwose ibihe byiza barimo cyane. Rero urabona ko nta mafoto meza twifuje kuba twabasangiza yabo basitari, ariko ntago twagenda tutanaberetse no muri ekipe ya Rayon Sport nabo bari babashije kuba bategura uyu munsi wa Boxing Day. Rwose ubona ko rwose umunsi bahereriye ikintu cyitwa impano ku bakundana. Urabona ko ibintu byari byiza cyane, nabo bari bafashe umwanya bateguye uyu munsi wizihizwa n'abantu bagiye batandukanye, cyane cyane kuba awizihiza. Rero turi mu bihe by'iminsi mikuru, urabona abantu benshi bari kugenda banabyinjiramo neza. Natwe ntabwo twarangiza, dukomeje kubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza kandi dukomeza kwenjoyinga iminsi neza. Nyagasani akomeze kuyiturindiramo maze tuzabone tuyisoza neza, kandi tuzanatangira umwaka mushya wa 2024 neza, ibintu bimeze neza cyane. Rero reka tube ducumbikiye ahangaha, tukaba twari turi kureba bamwe mu basitari bagiye batandukanye babashije kuba benshi bakenjoyinga uriya munsi wahariwe impano wa Boxing Day. Akaba rwose ari umunsi ukurikira Noheli iba kuri 25, maze bwacya Boxing Day ikabasha kuba nayo yatezamo. Urabona ko bamwe mu basitari babashije kuba abakenjoyinga uno munsi, akaba ari abasitari b'abanyarwanda twabahitiyemo, akaba ari amafoto meza cyane rwose nifuje kuba nabasharinga. Reka nkwibutse kuri subscribe hano kuri Aflimedia TV, kandi nkomeza kubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza by'iminsi mikuru turimo.